nk'abantu kenshi na kenshi bakunze kujya kubana babanje kuryamana ariko kandi ababyeyi banje baramfuhiraga cyane ntago ibyo bintu ngeso mbi nigeze nzigenderamo kandi byaje kugera igihe nanye ndabikunda maze gukura byaje kugera igihe ndabikunda niyumvamo ko ngomba kujya mbikora ari njye ubyiyumvisemo ngeze ni Kigali ko ntago Kanan TV ubutumwa bwiza ijambo ry'Imana Murabe neza nshuti bavandimwe turabasuhuje cyane tuba ikaze mu biganiro byacu mumaze kwimenyera muri benshi ni Kanani TV channel nzizi bagezaho ibiganiro byinshi cyane bigiye bitandukanye ikiganiro cyose wifuza gishobora gutuma ugubwa neza uherereye hose ariko mu buryo bujyanye n'inzira ya Kristo host turahagera tukabasha gushima Imana yacu mu ijuru uburyo iba yaturinze uburyo ibana natwe buri munsi uburyo turinda ibyago byose Imana yo mu ijuru ishimwe cyane twongeye kohereza ikaze rero ishimira uburyo mukomeje kutwereka ko mudukurikiye yaba dutera inkunga mu buryo butandukanye comments share subscribe mwese turabibona cyane imana ibahereze imigisha uyu munsi rero mbafitiye abakobwa babiri ni beza bari nati rero ukuntu bigaragarira buri wese na abakobwa bari black is beauty turabasuhuje cyane abakobwa babiri murakoze cyane turi kumwe nande Aline Shema Dusenge Kabe Grashere kwibona se guseka neza aya ni bisanzwe umuntu akubwira aya nawe njye bikubwiye nyenye siko mbibonye asanga bura no kubera imana hanyuma Aline kiganiro cyacu rero cy'uyu munsi mugiye kutuganiriza uburyo muri gukina filime ariko noneho muri navuga ko muri mu idini rya dependi beshye yego turi mu dependi Na depere. Usengera he? Mucyahafi. Paruwasi ni cyahafi nanze. Ene utsengera mucyahafi. Muririmba no muri korari ko? Ntabwo turirimba muri korari ya cyahafi yo ku cyumweru, ariko turirimba muri group abacuzi isenga kuwa gatatu. Ese ni kuwa gatatu? Mwebwe musenga muri group gusa? Oya, na dimanshi turasenga ariko na korari yaho njyewe mbamo. Nawe usanzwe urimo se? Nanjye dukorana murimo muri group ni nayo turirimbamo. Se kujisho ry'Uwiteka nti muri mora. Narashe wambwiye. Mana imeze bite? Aya aya aya. Se nzakora ubukwe nka ryane. Sa nkugereranye. Niyo utabuye. Ayo uri manu. Uri mwiza Imana imugukorere vuba. Amen. Ubwo mise byumva ntuba. 2020 ntago izansiga. Hanyuma rero bakobwa beza mwatubwiye ko mufite filime mujya gusohora vuba. Yego ariko nabo sanga niba narayirungurutse niba narayirose simbizi nawe nyimeze nkaho muri gukina ibintu bijyanye n'ubuzima bw'isi tubamo amarore nyina atamenyere ku bantu ba gikristo uje abantu basabyakira gute bo kubera ko turimo gutanga ubutumwa bazabyakira kuko ibyo dukina ni ukugira ngo abantu tubigishe ni ukwigisha abantu ubundi mu kinyarwanda baravuga ngo mugani ugana kariho ibyo dukina ni ibiriho ni ukugira rero ngo twibyishe abantu ntabwo wigisha abantu ibyo baza ahubwo bigisha ibyo batazi ushobora no kubigisha ibyo bazi ariko ukabibutsa yego ese rashe musa mwambaye indi myenda isanzwe nk'abandi bose wenda atari ukuvuga ngo igitambaro ikanzu cyangwa se ijipo n'agapano n'akamini bizajya Si bizajyamo kubera yuko nimba uri gukina role uri umusinzi cyangwa se uyirimo iyo role oya ntabwo ndi umusinzi gerardo cyangwa se wenda ukora mu kabari umva ntabwo wakora mu kabari wambaye ijipo igera ku birenge ugomba gusa n'icyo ukora kugira ngo ubone uko wigisha abantu se hanyuma se bari ubundi twambara ijipo wenda akajipo karinganiye tuvuge kageze nk'aho haruguru y'amafi afite icyaha Oya nago navuga ko ari icyaha kubwanjye simvuga ko ari icyaha biterwa n'amahitamo y'umuntu iyo wahisemo ikintu uragikora kandi nanone iyo usanze bitewe n'uko uri muriga cyangwa bitewe n'uko wowe umwuka wera arimo aragusanga cyangwa wowe ubwawe ubona ibintu ushobora kubireka ukambara birebire gusa tugendeye ku muco nyarwanda tuzi ko twemera abantu biyambitse neza bakikwiza yego Se kwambara neza ukikwiza no kwambara ijipo ndende ushobora kuba atari ndende cyane ariko nawe iyo wambaye ukikwiza uba ubibona cyane yuko ubu se wambaye nk'ijipo igera hano koko cyangwa za zindi numva bita buce bura ntabwo uba wambaye
Hari umuntu byambara sakumva nibwo ameze neza buriya we. Yes, kuko ari cyo gihaba arimo ntago abara akamenya yuko wenda yambaye nabi wenyine buraba yumva ari mukuri ntago wamutera amabuye kubera ko aba yumva ibyakora aribyo bimubereye wenda igihe nyacyo gishobora kugera akabimenya yuko agomba kwambara akikwiza. Hanyuma rero karagacemo wenda kambere kabanza turi abakristo tubyemera naho yego tukabanza tugasenga Imana kugira Imana dufashe muri kiganiro cyacu twagera turagize uwite uri Imana data wa twese uri Imana ifite imbaraga ufite ubushobozi n'ubutware turagushimiye ko waduhaye akanya ko kuza imbere yawe Mana tukweretse aka kanya kugira ngo ubane natwe twiragije Imana data n'umwana n'umwuka wera kugira ngo dushyigikire mu kiganiro tugiye gukora dutangirane nawe kandi dusezanye nawe Uwiteka ukomeze ubane natwe kandi dushyigikire muri byose mu izina rya Yesu Kristo amen. Ari nta kuka kuburondoza karaza njye ko mbikunda aya nako ndacyanaga muri murumo aya nako ese ndi bigenda gute mubanza mu gasenga kabona kuza aya aya je nago je ngiye genda cyane kwenda ntarajya muri ibyo byo guhanura je nago iyo mpano ndayigira ngiyihe ashaye mfite no gusenga bisanzwe kuririmba ushobora ko nkugusengera nk'umurwayi agakira okay cyaterwa nanone n'Imana ibishatse ntago ari njye waba ubikoze ari newe aya ntabwo ndondora ariko ntago erega kugira impano y'Imana ntabwo ari ukurondora gusa cyangwa kuvuga ngo wasengeye abantu cyangwa iki ubundi hari imbuto z'umwuka hari n'impano z'umwuka wera umwuka wera atanga ubwo rero ushobora kuba ufite imbuto z'umwuka ariko za mpano utazifite ntabwo ari itegeko kugira ngo umuntu wese ukijijwe agire izo mpano we nanjye ndakijijwe ariko nanjye ntayo mfite ariko nayo nzi ko njye impamvu nzikana hose ajya mu byumba ntabwo ngiye gusengera hose njye barangereko reka reka urabeshye barambwira ahubwo sinzi impamvu bitazi oya ntabwo abantu bose niyo mpamvu nari mbize nama aya abantu bose ntabwo ariko berekwa terwa n'Imana kwerekwa njye waho ngiye akobwa nyine nkamwe bari mu cyumba cy'amasengesho twa tunabatinya kuko twengiye mbatsengeye mu madini asanzwe atari ari ADPR ariko iyo ngiye mu cyumba nanjye ngomba kugira ameze nkamwe namba gitambaro kuko baba binsabye nyine namba gitambaro nambaye nyine nk'iyo myenda yo kwikuza ubwo ntambara ubusa ariko mba nambaye imyenda yikwisha ahubwo nyine icyomba ngiye kureba rigiye njya gusenga bisanzwe mvuga ati ngiye kwiherana n'Imana bagahita banyereka bose ko bangana ariko ntabwo ari bose bakwereko harimo abakwereko bose oya ntabwo ibyo bishoboka ntabwo bishoboka nukuri mwambwiye igitandukanye n'icyundi nyine baba barimo benshi berekwa byo birashoboka ariko ntabwo bose baba barimo aho berekwa ntabwo ibyo bintu byashoboka ntabwo byashoboka ntabwo rega nzakujyaneyo ikihe cyumba berekwa bose cyangwa ibyumba bikemeye kubera korona ariko arashara nshuti abavandimwe abakobwa yagiye kutuganiriza tubwire inzira yo gukizwa kwabo bafite ubuhamya bukomeye cyane bumva ko baraza kudusangiza uburyo nabo inzira yabo yabashije gutembera kuba barabonye agakiza ku buntu niko navuga hanyuma twahera hano kuri arini ari tubwireho gatoye inzira yawe yo gukizwa murakoze njyewe ntago ari inzira ndende cyane kubera ko navukiye muri famiye navuga ngo ikijijwe rero kwa kundi abana umwana aba atangiye gukura hari ibintu byinshi bigenda bihinduka mu mubiri nibwo bagendaga banshyira muri iyo nzira bakagenda banyereka ko iyo nzira ari yo nziza nuko nguko natangiye kubikurikira njye ntajwe numvise cyangwa mvuge ngo umuntu yaraje arabimbwira cyangwa narabwirijwe nakuze nyine mbyisangamo bitewe nuko navukiye mu babyeyi na famiye yanjye ari abantu nyine bose bakijijwe yego meze bete okay njyewe inzira yanjye yo gukizwa ni ndende kuko hari aho byanyuze kugira ngo mbone agakiza ni ubuhamya burebure mbigiyemo n'ubuhamya burebure shyiramo umucamake kugira ngo abantu wenda bagukurikiye hari umuntu uri muri ubwo buzima nawe yifuza guhinduka akamera nkawe njyewe nakijijwe ninywera inzoga
nambara y'amapantaro tuvuga wenda ngo uba wambaye ntiwikwize narayambaraga panaso no kwambara ntiwikwize hari izo kwadusobanura ne hari igihe uba wambaye ipantaro ariko nyine nkatwe abantu bo muri ADPR tuba tuzi ngo abantu bambaye amapantaro ntabwo baba bikwiye no muri biriya biranditse ntabwo nakuma hari imyenda y'abagabo yes rero urumva niko nanjye nari imeze nta ndese nta cyangwa ndi natinyaga cya byose warabikoze yego hanyuma se ubu ngubu aya ntabwo ari byose kuko hari ukwicana hari ukuroga hari ibyo ntakoze ariko nanone byinshi narabikoze hanyuma iyo nkoge nk'izo nzoga ntakukizaga no kuva waravuga ngo umusambanyi umusambanyi havugamo ubusambanyi asinze nyine hari ukuntu umuntu asinda nyine akaba yata ubwenge agata kontrole akavuga ko izo nzoga ejo zatumye ajya mu busambanyi ndatari afite muri kamereza aya ntabwo nabikoze kubera ko nanyweye inzoga okay ntabwo wenda navuga ngo narabikoze ari umwuga ndanyuze mu yindi nzira n'umutipe twari inshuti nzira nta kibazo kuyivuga wabwira bagenzi kujya nabo bahugura okay nari nkiri mutoya yari afite nk'imyaka nka 17 nawe yari afite 19 rero twari dufitanye gahunda yo kubana ego ubwo rero numvaga ko nta kibazo nyine n'ubundi tugiye kubana ariko kubera Imana ibifite umugambi ku muntu ntiyabyemera cyaje kurangira gute rumva mwamaze kumera nk'umugabo n'umugore kandi mukiri abana twari abana ariko nyine twari turimo gupanga kubana nza guhura n'ikibazo gituma njya mu rugo kubera ko icyo gihe nakoraga mu kabari noneho rero nza kujya mu rugo birangira akazi nkavuyeho nakoraga mu kabari ufite imyaka 17 ego ariko nari mukuru nyine wandebaga abonaga ndi mukuru ubwo rero naje kujya mu rugo birangira dutandukanye gutyo nimero yanjye tuvaho turatandukana nyine kuko n'ubu ngubu biriho abantu kenshi na kenshi bakunze kujya kubana babanje kuryamana ariko kuryamana byo kuvuga ngo babikoze nk'umunsi umwe baravuze ati nkungu wenda ashobora kuba yaragustresheje niko navuga yagutesheje umutwe utanafite niyo gahunda sibyo cyangwa se nawe umukobwa waramutesheje umutwe ariko noneho urumva babikozwe nko mu gihe gito cyo kuvuga wenda turi muri relationship ejo bundi dushobora gusepara turyamanye nk'iryo rimwe ariko mwebwe bibaye buri gihe harakamenye oya ntabwo ari buri gihe njye ntabwo nabikoze buri gihe nyine ni ibintu byabayeho ntabwo nari nabigambiriye ubwo ni inshuro imwe se yego se ubwo ari kubera ko tumara nta kitubwiye mbega iyo umuntu yakijijwe ashaka kugira ngo yibutse amateka ya kera njyewe nakubwiye ko nakuriye muri famiye y'abantu nyine bakijijwe niko navuga kandi ababyeyi banjye baramfuhiraga cyane ntago ibyo bintu ngeso mbi nigeze nzigenderamo kandi byaje kugera igihe nanjye ndabikunda maze gukura byaje kugera igihe ndabikunda niyumvamo ko ngomba kujya mbikora ari njye ubyiyumvisemo ngeze n'i Kigali ko ntago njye navukiye i Kigali ngeze n'i Kigali nibwo nahuye nyine n'iyi groupe umuyobozi wacu ayobora Karosi rero bituma nzamuka cyane ntago njye izo ngeso mbi nigeze nzigenderamo nta n'inzoga nkwe aya nazo nankwe ubwo rero ntabwo we ku musaraba numva harahavukiye aya nta muntu uhavukira ni imbabazi z'imana yego hanyuma tubwire nk'icyakiye kindi wakoze ukavuga ati noneho nanjye handarengere aya ibyaha byo bibaho nyine ni nayo mpamvu Yesu yaje kugira ngo aducungure ibyaha bibaho ni byinshi umuntu aba yaragiye akora ariko nanone twishimira ko twababariwe ntabwo nakubwira ngo ni iki cyangwa se ni iki ni byinshi nakoze ariko nyine Yesu yaraje aratubabarira hanyuma arashe ubu ngubu warakishijwe ndumva kuko hari igihe uvuga ngo iyo tuhaye inzira agakiza ibya kera biba bishize sibyo bijyana n'ibyahise niko navuga hari umuririmbyi uririmba gutyo hanyuma hari indirimbo zo mu gitabo niyo ndirimbo ijya ikunezeza ukavuga ati byiburwa ndi mu mana indirimbo iranshimisha 218 vuga gute kubana na Yesu turirimbire ho gato nta kimwe aririmbe stop undi arto kubana na
Yesu iteka mwijuru bidutera umunezero bikatwishimisha nk'isi n'umushyitsi sinza ihoramo ahubwo ndi mu rugendo runjyana mu ijuru. Haleluya, muririmbye neza cyane, abantu bohereze umugisha, nanjye musore mvangiye mu mwuka. Ese nacu bwa mbere ryo mu mwuka byari bimeze mwakoze nawe rurize hari icyoza njye nakubwiye yuko njye ntago nda gutya bavuga ngo umuntu ngo ajye mu mwuka. None se uye mu mwuka ntago ari kuvuga ngo mpanure mfate ijambo ry'imana mutende ivuga ku kanya. None se mu gihe nayingiye muri ni ubundi buzima ubuhindutse hari ukuntu buri mu isi usa nkaho urano nk'uyu yarasinziriye si byo? Icyo ni ikimenyetso cy'uko yari agiye mu mwuka. Uhita utekereza ubundi buzima butari kuvuga ngo ndi mu byaha ndi muke, ntago ari kuvuga ko kujya mu mwuka ari ukuza ngo ubwire ngo bimeze gutya ngo njye nayingize ntago ari bumva ko uhinduka nyine mu mubiri wawe ukumva ufite akanyamuneza. Yes, kubera yuko nta nubwo wakizwa umwuka rero atakugezeho njye njya mu mwuka njye cyane cyane nakuruwe n'abacuzi gurupe abacuzi kuko ni nayo nakiriyemo agakiza bwa mbere. Ubundi narasengaga nyine nkagenda gutya avuga ngo wagiye kuvumba ariko nari ntarakizwa ngwiye nageze numva nyine najya umwuka arangendere numva umutima unyemeza ko ngomba guhinduka. Hanyuma Aline hari agakorasi nkunda kumva wenda nkunda kumva njyewe amadini yose akenshi nkunda kuhateranira ari nko mu minsi y'imibyizi intege kandi nkunda ngo uzandemere ikibemeze kakakorasi gaturuka nko kuki iyo ni indirimbo y'umuntu twe tumwita ikibemeza ni nako hari yitwa ndagakunda ariko si umushinzi imana niho bayikuye akaturimbe ho gato ndakibukara mana we uzandemere ikibemeza ndayikunda nyine ariko nyine ari ukuntu wenda wumva abafite amashimwe menshi mu mutima we ibintu imana yamukoreye ndashimye nk'icyo kintu imana yagukora avuga ati imana nyine yakuremeye ikibemeza. Njyewe ikintu imana yankoreye nukuba ndiho byonyine ndabishimira kubera yuko hari ubuzima nanyuzemo kera nanjye iyo nsubije amaso inyuma nkaburebamo detaye zabwo mba mbona ari nk'imana ni imana yabikoze kubera yuko bwari bukomeye ikindi no kumpa agakiza ikangira uwo ndi we ubu ngubu nabyo birakomeye mba numva binshimishije nkabishimira. Ikintu numva imana yankoreye cyane imana yankoreye yakoze ibintu byinshi cyane byonyine iyo umuntu avuze ngo ariho akavuga akaba ari muzima wese uko nguko umagaze ni igitangaza ariko ikintu gitangaje njya numva gitangaje cyane imana yankoreye ni ukuba wenda nabyita ko mfite agakiza niko nabivuga kubera ko hari ibintu byinshi cyane byandinze ibintu byinshi cyane kandi nabwo hari ibintu byinshi nungutse kubera icyo kintu rero icyo kintu ngiha agaciro cyane kuba mvuga ngo nanjye ndifata nkajya gusenga kuba mvuga ngo hari ukuntu meze nibura mvuga ngo bimpa agaciro icyo kintu iyo nkibutse numva mpaye imana icyubahiro cyane. Hanyuma se ko batubwira ndako abantu babarukuri mukunda gucira abandi imanza ndakubyumva ntago ari kuvuga wenda ko mbihimbye ahantu aka kanya wenda n'abari kutureba bashobora no kubivugaho ukuntu mukunda gucira abandi imanza ukumva ubonye umukobwa agapantaro ko kajipo ke n'iki ngo bikakubangamira ukawumva ko yaba ngo yambaye hajya mu byita gutera sinzi ukuntu mukunda kubyita mbiya ya yambaye akantu gakubwira mu kuvuga sinzi ukuntu mukunda kubyita ko yambaye ubusa se agaruko mubivuga akagufiya se karimini ariko hari ubundi buryo mu byita bwa gikirisitu nyine rero ngo aba yatatiriye iki sinzi ukuntu mubyita yatatiriye igihango se ntabwo muri adeperi mo imbere ndabafashe ibyo ngibyo bibaho cyane bibaho
ariko njye ntago mbyemera gucira abantu imanza kuko gukizwa mbo hari niba biri mu ijambo ry'Imana mbore nduma ntabyibuka neza bivuga ko uko umeze imbere aba ari nakugaragara inyuma ariko hari urugero umuntu abatarageraho rw'agakiza kuba umuntu yaba yambaye yikwije ntago ari byo bigaragaza ko akijijwe cyangwa se kuba yambaye ibyo mbwira ngo by'akamini ntago bigaragaza ko adakijijwe ariko nanone bidakuyeho ko hari abakabye none se niba wenda niba utanywa inzoga umuntu akagusanga uhagaze ku kabari uhahagaze wamubwira kuri kuhashaka iki kuri kontwari umuntu arakubonye ubwiye muri we aratekereza ati umuntu aje kugura inzoga kandi we wenda sinawe uje kugura ariko niba nawe uri umuntu muri wowe wiha agaciro ugomba kwihesha agaciro niba imbere harimo agakiza bigaragaze we kugaragara nk'umuntu w'indaya inyuma nyine hari abantu bakabya pe hari abantu bakabya nawe urabizi n'ukuri kwigiza nkana nawe urabizi ko gukabya bibaho hari abakabya gusa ntago wagakwiye gucira umuntu wese urubanza kuko buri wese afite urugero rw'agakiza afite kandi twese n'imbabazi Imana yatugiriye nuwo nguwo wita ngo ntakijijwe ushobora gusanga nakijijwe kukurusha rero icyo njye navuga kuri ibyo nta muntu ukwiye gucira undi urubanza ariko nanone ntabwo dukwiye kwigaragaza uko tutari ukuri abari kugaragara ashe nta mubyumva kimwe nawe cyane niko mbyumva kubera yuko natwe tuba dufite aho twavuye nese nimba naranywaga izo nzoga ko nagiriwe ubuntu Imana ikampa agakiza ni gute witazamukurayo nawe wenda nimba zinywa cyangwa se yambara nabi ni mu gihe cye ariko nyine Imana nimugenderera nawe azumva yuko ari biba abireke aha kubwa biza rero mukomeza kutuganiriza ariko nanone mutushishikariza ndakuzita cyangwa se kuzareba filime mu gihe gusohora ko mwayinyumvishije wenda numvisha nka filime nziza cyane gusa iri mu rwego rwa gikristo ariko yego ni filime ya gikristo hanyuma rashe wambwiwa nyine nk'akantu kangana gutya wakinnyemo nyine uri serious njyewe nkina mu ndi umwana nyine uhura n'ibibazo mba ndi umwana wo mu rugo rw'abasilamu nkaza kuva mu muryango nkajya muri ADPR nkaba murakore rero ubwo aho ngaho ntangirana n'ibibazo uyu nguyu ni we ubu nzira cyane nyine ako kantu mwarebe nyine akantu gato cyane uyu nguyu muri yaza uzabibona muzayona ese akahubwo ndagushishikariza kurya mutatwereka akantu gato dukurikiye bazagira amatsiko mureke filime iri hafi gusohoka ni iminsi duteye amatsiko tubatera amatsiko ni filime nziza cyane yego kandi nshishikira wenda nzandeba hanyuma rero rasheri wowe ku rwego ugezeho ntabwo uri mutoya cyane niyo cyangwa ukiri mu rugero rw'abana nk'iyo myaka urimo 17 maze kumenya wenda cy'agakiza kavuze ubu ngubu haje umusore kukurambagiza ariko aramutse adakishijwe nkawe nk'uko umeze ubu ngubu wenda akaba ari nko muri za ngeso wari urimo mbere wabyakira gute wavuga ngo ntabwo ari Imana yamumpaye aya ntabwo najya kwibaza ko ari Imana imumpaye kubera ko njye ntabwo natanga urukundo ngo nduhe umusore udakijijwe kandi ngiye nkijijwe gusa uzabireba wenda hari igihe nshobora kurumuha inyuma bigaragara ko akijijwe simbimenye ko imbere adakijijwe ariko nsenga Imana hamwe no gusenga Imana hari icyo yakora nkabimenya cyangwa se wenda dushobora no kubana nzi ko akijijwe nkazabibona nyuma ko adakijijwe icyo gihe iyo mwabanye ntabwo wasenya kubera ko uba wamanitse akaboko ukarahira ahubwo icyo gihe urasenga Imana ikamuhindura ibyo cyakantu rero niko nashakaga ubundi umuntu ahindura undi ntabwo umuntu ahindura undi ni Imana imuhindura ariko n'umuntu yabishyizemo umwete kubera yuko nimba udakijijwe nkakwerera imbuto nziza nawe nk'umuntu urareba kibaza se uyu muntu tubana umuntu nta kibazo kiba afite nimba umpemukira byanze bikunze hari ukuhinduka n'Imana ikagenda iguhindura nawe ni kubyumva njyewe
ku bintu by'imibanire cyangwa ibintu by'urukundo njye mbyumva ukuntu gutandukanye cyane ko wenda nkatwe dusenga urugendo rwacu rwose turuharira Imana turuharira Uwiteka gusa ntago makana ko Imana ishobora kubyemera bikabaho bitewe n'umugambi ufiteho cyangwa bitewe n'umugambi ufite kuri wa muntu yari giye ububaye na ambassador w'uwo muntu cyane rwose hari igihe imuza ishobora kumuzana rwose kugira ngo umuhindure cyangwa se wowe wige ugire ibyo wiga bitewe n'ishuri Imana ishaka kukunyuzamo njye ntago navuga ngo sinamwemera cyangwa namwemera kuko hari igihe ashobora kuza bitewe n'ikintu Imana igushakaho ishaka kukunyuzaho gusa icyo gihe iyo bigenze gutyo urasenga twemera ko Imana ishobora gutanga amakuru urasenga iki gushakaho cyose ukakimenya Imana ikakikubwira iyo bigeze rero ku kijyanye n'urukundo ashobora kuza ukamukunda cyangwa se yagukunze noneho nawe ukamukunda rero mu bintu by'urukundo nta condition zibamo bishobora kubaho akaba wenda agendera muri izo ngeso akaba wenda agendera kuki ariko akaba ari umuntu ubasha kuba yahinduka cyo gihe iyo umwemereye bitewe n'umugambi w'Imana mushobora kubana nyuma yaho bikazagera bagahinduka ukaba nawe ukuye umunyago yego ubwo rero usa nk'aho ugiye ku ruhande rutari rwa Rasheri niko navuga kuko ngiye ku ruhande rwa Rasheri Rasheri ibi navuze nibyo biba bigoye kugira ngo ushakane n'umuntu mudahuza ubundi gushakana ni uguhuza ibitekerezo umwe akazana igitekerezo ndagashaka akazana ikindi hanyuma mukabihuriza hamwe umuntu mudahuza rero babigoye kugira ngo mubane niyo mpamvu rero yewe yavuze ngo ntago yaha urukundo umuntu umeze gutyo kuko waba yumva imitekerereze ye idahura n'iyo umuntu ubwo rero nanjye navuze nti hari igihe Imana ishobora kumuzana bitewe n'umugambi gufiteho ikamuzana mukanabana rwose ndetse akana kugirira nabi ariko nyuma yaho bikazagera igihe akazaba umuntu muzima hanyuma arashe ni nk'ikihe kintu umugabo umwashakanye ashobora kugukora kikakubabaza cyane utari witeguye ikintu yankorera kikambabaza cyane guca inyuma guca inyuma hanyuma icyo kintu nagiye ndakubwira abantu benshi kandi abantu bose bakavuga ati umugabo utabikora sinzi ko hari abahari umva ari cyo kintu mwahita mutandukana nawe wafata uhe mwanzu ntabwo twatandukana gusa byakubaza ukabigumana mu mutima ye nabigumana erega ibintu byose ubundi Imana ijya ibikemura nimba yanciye inyuma ntago navuga ngo yanciye inyuma ngo mbivuge ku gasozi cyangwa se wenda mfite inzingo twange ingende oya ahubwo wenda hari igihe aba ari Satani yabikoze kugira ngo usenye uruvemo ugende nyine uhure n'ibindi ku mpande ariko nimba yaguciye inyuma nyine ubugomba kubimenya ukamusengera ukabyereka Imana ubundi Imana iki kintu kirandemereye gira ukubigenza hanyuma Aline bana uri umukirisitu sibyo ariko hari ibintu abantu wenda nkunda kwibona cyane mu ideni ryanyu rya DPR kuko ndahamenyereye cyane wenda hari ukuntu tujya gusengera tutatsinze mu maegrize yacu ukajya gusenga mu mibyize n'iki ndakunda gusenga mu minsi isanzwe ariko ugasanga nk'umuntu w'umubyeyi ni mukuru ubwo mutarubaka ariko muri hafi yego ugasanga nk'umuntu umubyeyi ataye umwana muto ufite nk'amezi nk'umunani gutyo tonse wenda atanariye n'iki wagiye gusenga no yataha umugabo kubera reaction yaba we yenda yirwanye n'iki yamuturaho ya reaction akavuga ngo ngumana ngo ndasenga ariko ntunsubize ko kifasi kiba kiri kuri aya ibyo byovuze rwose biranumvikana kuko Imana nayo itusaba kugira ubwenge none se ubwo ubundi wowe ubugiye usize umwana umwana aronka umwana ni mutoya uragiye ngo ugiye gusenga ubuse ubwo uwo mubyeyi se arasenga kumva aratuje ubwo nk'uko tutari mu gihe cya korona n'ubu ntabwo twemerewe gusenga ariko mu bihe bisanzwe rwose waheka umwana wawe ukamujyana gusenga kandi ukanabibwira n'umugabo ukanabimumenyesha ukamubwira uti tugiye gusenga ubundi ibintu hari ibintu dukomeza bitanakomeye gusenga ntabwo ari intambara ntabwo mpakana ko ushobora gutunga umugabo atabyemera gusenga
wenda bikaba ngombwa kuzajya ubikora wihishe, ariko nawe ubikora mu bwenge, wenda ku buryo aza kugushakaho impamvu akayibura. Ufata umwana wawe ukamwoza ukamujyana, ugasiga umutunganyirije imyenda, ugasiga utetse ibyo kurya akarya, ku buryo naza kuza ari bushaka impamvu akayibura, wenda akagutegera mu gusenga. Mwana gusiga abana niyo yaba ari mukuru atabashije kujya ku ishuri, wowe ukamusiga, ukamusiga mu rugo cyangwa umusize hehe mu baturanyi hehe, ntabwo aba ari byo. Umwana wawe uramwoza ukamuzana, nawe uri kumutoza inzira z'Imana, uri kumutoza kujya mu nzu y'Imana. Yego, hanyuma mumvise ko yari inama nziza ku babyeyi, wenda basa nk'aho akora icyo kintu, kuko bamaze nko gusa nk'aho ari ibintu birambira abagabo cyane bafite abagore bameze gutyo. Ego, ntabwo ari byiza cyane. Hanyuma arashari twakomeje, wenda dusa nk'aho tugana no ku musozo, hari ikintu bita ngo wenda kujya gusenga mu butayu, ariko noneho ukajya mu mazi, biriya bintu undi bivuze iki? Biriya bintu rero urabizi se ahubwo? Ndabizi. Jya ujyayo. Rero ubwo rero uragiye kutubwira neza akamaro kabyo. Ok, hari none se kuki uva mu rugo ukavuga ati ngiye gusenga ku rusengero cyangwa se wenda no ku musozi? Biterwa no kwizera k'umuntu. Ubundi icyo wizeye byanze bikunze kikubera uko wizeye. Ubu noneho iyo ndaye gatatu mu mazi mba nsiko neza ibyo nsengeye. Kuri wowe nyine cyangwa se kuri njye? Nkavuga ati Mana, ngiye gusenga amasengesho y'iminsi itatu, ndasengera n'urugero ku musozi cyangwa se mu mazi, unyumve ugatanga icyifuzo. Byanze bikunze ku byizeye, Imana irabyumva. Naho ujye ari ego, muri iki gihe cya corona ntabwo tujyayo, ariko najyagayo. Mbere wajyagayo? Hanyuma sikari bavuga ngo wenda abarokore ku bw'abarokore ngo hari igihe ngo baba barabuze abagabo, ariko ngo yajya ku mazi rimwe. Ibyo ntabwo ari ukubeshya. Ibyo ni ukubeshya. Ubundi Imana isubiriza igihe, ntabwo kujya mu mazi ari byo byatuma ubona ikintu wari warabuze. Gusa iyo ufite isezerano urakomeza ugasenga, kandi gusenga tugomba, kuko hari indirimbo ivuga ngo muze mwenyine twihererane munsanga ahantu hatari abantu. Rero hari igihe uhitamo kujya ku musozi, hari igihe uhitamo kujya muri ayo mazi, se biterwa n'amahitamo yawe. Ariko ntabwo wabivuze ngo icyo kintu usengeye niba igihe cyacyo cyo gusubizwa kitaragera, kirahita kiza ngo nuko wagiye mu mazi. Twe turakomeza tugasenga, kuko n'ubundi ijambo ry'Imana tugura ko dusenga ubudasiba. Turakomeza tugasenga, ari hose wasengera urakomeza ugasenga, hanyuma ugategereza igihe cy'Imana cyagera ugasubizwa. Rero kujya mu mazi ntabwo ari byo bituma ubona umugabo wenda wari waramubuze. Igihe cy'Imana kigeze uramubona. Hanyuma serashe, wigeze ubyifuza, wenda ugize ugira icyo cyifuzo cyo kuvuga ati Mana, ubwo se ko ngeze muri iyi myaka mbona nta kintu umbwiye? Aya ntabwo ndarenze imyaka cyane, ariko wenda ntabwo ibyo bintu nkunda kubisengera cyane, kubera ko n'Imana irabizi ko ari ngombwa. Imana yaravuze ati mbere yuko ujya gukora ikintu mba ngiye gushaka umugabo nsengera urugo rwanjye. Ok, wenda ushobora gusenga ugasengera ibintu wenda nacyo ukagishyiramo, ariko ntabwo njya mbishyiraho umutima cyane ngo abe ari byo nshyize imbere. Mbese ubundi ikintu kivugwa ko abagabo, abakobwa barakora ari bashobora kwibwira abagabo ko bakunda bivuye ngo mu ijwi ry'Imana, ibyo murabizira? Ibyo ngibyo njye ntago mbizi, ryo ni isebanya, kuko wenda ababikora bashobora kuba bahari, ariko njye ntago nabihamya ko ntago ndabikora, kandi nta muntu nzi rwose wabikoze. Akamujyana nk'uko navuga ati wenda mpamvu ushaka kumfite iyerekwa hamwe na hamwe, ukagenda ukamujyana umusore mwiza akunze nk'uri na mukameramani wacu, ukamubwira ati kamera twigendere mubwire ibyo Imana akunda. Ya ntago ku bakobwa ntago ndabibona, gusa nyine mbizi ku bahungu. Bajya babikubwira noneho nawe? Ntago bajya babimbwira, ariko ni umwe wabimbwiye. Ko Imana yawe yamukweretse? Eke, yabicishije ngo mu nzozi, ariko ntago nabihaye agaciro. Nk'akantu yakubwiye kumpanye nawe karagutse? Eke, yarambwiye ngo yarose ngo ngabona turi mu gikombe ngo tuvuye guhaha, ngo nyine ngo dutwaranye kari akantu bahahiramo kitwa gapaniye, ngabonaga nyine ngo mfashe ngo umushuri umwe ngo nabafashe ku wundi, ngabona ngo ndatetse ngo arimo kwasa imwe.
ko muri abakeneye inkwi nuko nyine niko byagenze ake arabimbwira nyine nyuma aza kumbwira akankunda ariko nyine nkurikije inzuzi yabanje kumbwira numva nimara gutura namwe mu byamyemera ko batura bibaho cyane bibaho ariko mwaka nero Usibwe Imana ntizaguhana nimba yakwiye ko ari Imana yabimweretse ukaba utarabyemeye Oya nimba Imana yari yabimweretse nanjye yagombaga kubinyereka Utwese tugira impano zingana Birashoboka ariko ntiyabura n'uwo yaho Ubu ngiye ufite iyo munwa Ingwa ashobora kuba zingana iyo kuririmba Eh ufite iyo kuririmba wowe Wenda n'urugero Nawe ufite iyo gusenga Nawe ufite iyo kwerekwa muri izo nzozi Surumva twahuza Okay Wenda ngiye ushobora kutabinyereka ariko ikanyiza no ku bandi akugereye mwakwisuka tuganiriza tuganira ikiganiro cyiza hanyuma mbere ko dusoza twegeye ngo tuvuge kuri iyi nzira ijya mu ijuru niko navuga hari abantu bakomeje kwitotomba sibyo kabona nyine igihe twahera tuvuga Yesu azaza hari n'abasigaye babigira inuza ngo ngo ntukanzanaho ibya Yesu azaza sibyo kuko barategereje igihe kibaye kirekire niko navuga mvugaho iki mundi mwe murakizeye ko tuzagera cyangwa n'ibya bindi byayo Okay, turacyabyizeye twembwe ntabwo twareka kwizera kubera yuko n'ijambo ry'Imana rirabivuga hanyuma ubyumva gute nk'ikihe kindi ushobora gukora dushaka kubona Imana yongera kutugirira icyizere natwe ubwacu twongeye kugira umutima wejejwe wazatuma tubona iryo juru bavuga Oya ibintu bituma abantu babona ijuru biri muri Bibiliya nuko cya mbere harimo kwizera no kugira umutima utunganye ndetse no kwemera intege nke zacu tugahora twihana ko ibyaha byo biriho gusa mvuze kuri icyo cyo kuvuga ngo Yesu azaza ngo ibikingo yaratinze abantu bakwiye gutekereza ko wenda ushobora no kuvuga uti yaratinze ukibeshya ukavuga ngo yaratinze ariko urupfu ntabwo uzana muzahurira na utuzi iminsi tuzamara ariko ntabwo tuzi iyo dusigaje dukwiye kwibaza ku buzima tuzabaho nyuma y'ubu buzima mbese bizagenda bite niyo ataza kuko kuza ko ni ibintu byaratwihishe niko navuga yarabiduhishe kuko yavuze ko ari ibya data kubimenya twe ntago biturebe ibyo kumenya igihe azazira rero dukwiye guhora twiteguye kuko igisaha n'isaha azaza isaha n'ejo yazana none aha yazana no mu yindi saha ikurikiyeho yaza cyangwa se n'aka kanya tuvugana yaza ariko niyataza se dukwiye guhora twibaza ngo duhagaze dute ku buryo niyo urupfu rwaza twavuga ngo nyuma y'ubu buzima dufite ubuzima bwiza hanyuma nashaka aririmba akavuga ngo nihe yabera bazajya kubura akazi ndayumva ariko ntago nyiza njyewe ndayizi wandira imbere ho gatose nihe abizera bazajya kuba cyangwa nabivuze na wayivuze na bayivuga izera bazajya kuba Nihe habizera bazajya kuba muri isi naho tuzakirira n'ahantu hatagerwa n'umubisha ibibi n'ahantu twabihungira naho naho sinaho mwijuru ni wabo wabizera naho naho mwisinaho mwijuru ni wabo wabizera nta muntu atangare rero koko ntabwo munezerewe Imana ishimwe haleluya ashano kutanga haleluya ko are nyi nte haleluya nano baturanye babyumva kibaza za baturanye nacyo bagutwaye ana ngo itanga jambo rivuga ngo nutamamiriza aha so ngo ngubwo iyo haleluya niya yagaragaje koko ubwo murabyanze kwitanga haleluya Imana ishimwe Haleluya. Ubwo ufite imbaraga. Oya nanze guturitsa kugira ngo abaturage batabyumve. Ese ari uvuga kundime? Indimi. Oya, nako njye nzivuga. Ntabwo urwo rwego rarigeraho.
Ego, ntabwo ndarugera. Tubeshye. Aya ntabwo mbabe. Aya, aya nanjye mpana ntabwo ndayigera. Ngenda ifite. Gatubwire. Nasonde mu mwuka. Ntabwo ndi mu mwuka. Ubwireho. Banze munerere hari ranye nje mu mwuka. Ewe izo ngizo ntabwo ari rero mwakoze cyane kutuganiriza, twagize ikiganiro cyiza. Nyuma rero mugire inama urubyiruko rutarakizwa rukiri mu byaha cyangwa se rukiri kwidegembya no mu isi, harimo ibintu byinshi bishukana, kumva ko kuba uri mu isi nta handi hantu nyine nk'iyo ndirimbo twari turangije, ariko urabona ko tugarura icyizere ko turi ahantu tuzajya kuba. Ariko bakaba babyumvira mu buryo butandukanye, ashobora kuba ari muri relax avuga ati njyewe ibyo nkora ni ibi by'Imana, sinzi bizazanye mu Imana, sinyizi gute, kuko adafite ko kwizera. Mumuremere icyizere, mumusubizemo intege mu bugingo, niko navuga. Nubwo twe ari Kristo ubikora, ariko natwe. Okay, buriya nakumva ngo Imana ifashije ubundi bashishikariye gukizwa, byanze bikunze n'Imana guha imbaraga. Buriya rero urubyiruko ikintu narubwira, wenda hari ukuntu uba utanakijijwe, ariko mu myitwarire yawe, mu mivugire, mu byo ukora, ukaba ubona nta kibazo, kandi wenda uzi ko udakijijwe. Hari ukuntu wenda waba uriho, tujya tuvuga wenda nk'umuntu uba ari indaya. Indaya baravuga ngo nta ndaya ibaho ngo indaya ngo ni mu mutwe. Niko njya numva bavuga, ariko twe tuzi ko ari indaya, gusa tuzi yuko indaya ari umuntu nyine ujya gutega, nkatwe niko tubizi, umuntu ujya gutega. Indaya ni umuntu wese uryamana n'umugabo utari uwe. Nyine abantu twe niko tubizi, tuzi yuko indaya ari abantu bajya gutega, ariko nyine umuntu uryamana n'umuntu wese utari uwe basezeranye, icyo gihe Feni niyo yaba ari uwo mushuti we, nk'uko wabivugaga umuhungu mwakundanaga, ntabwo aba ari umugabo wawe. Ubu ni indaya. Uba ubaye indaya kubera ko iyo uryamye n'umuntu wese mutasezeranye, uba ubaye indaya imbere y'Imana. Ikintu rero nababwira abadakijijwe, njye nabashishikariza kumenya Imana, bagakizwa bakava mu byo barimo, kubera ko igihe kirimo kudusiga, turi gusiganwa n'igihe, n'ijambo ry'Imana bivuga muve mu bidafite umumaro mukurikira Imana. Njyewe ikintu nababwira, wenda turetse n'ibi by'agakiza, buriya nta mahoro y'umunyabyaha, ntabwo ibyaha biba gusa ngo ni uko ngo ukijijwe, n'abakijijwe barabikora, n'abo twita ngo barakijijwe barabikora. Wenda hari uwahita ambwira ati nuwo ntabwo abakijijwe, ariko gukora icyaha ntabwo biba bivuze ko udakijijwe, turi mu isi. Ariko buriya hari ibintu biba binarenze n'ubwenge, binangiriza, binakwangiriza nawe ubwawe, turetse no kuvuga ngo Imana irabibona ite, Imana iragira ite. Buriya iyo ugiye kwishora mu bintu by'ibiyobyabwenge, iyo ugiye kwishora mu bintu byo gusambana, ntabwo uba uzi ngo ndahakura iki, ushobora kuhakura inda y'indaro, ushobora wenda bikagutera no kuyikuramo ukaburishe, cyangwa bikagutwarira ubuzima, ushobora kuhandurira sida. Ibyo bintu rero mu by'ukuri ntacyo bimaze, kandi nta muntu ujya uhambira undi ngo abimushyiremo, wenda ushobora kugendera mu kigare bakabigushyiramo, ariko ntabwo bagukurura ngo babikujyanemo nawe utabishatse. Ibyo bintu dukwiye kubyirinda, kuko uretse no kuvuga ngo Imana ibireba nabi, nawe ubwawe hari ibintu byinshi biba biri kwangirika muri wowe. Ubwo rero ikintu nababwira n'ikintu nabashishikariza, ni ukuri nimureke tube abantu bazima, tube abantu bazima bashimwa n'Imana n'abantu, tugerageze gukora ibintu byiza muri sosiyete. Buriya niyo waba utajya mu rusengero, kaba ariko mbivuga, utajya mu rusengero ngo uvuge ngo ndajya gusenga wenda muri ibyo byumba dusengamo, ndajya gusenga wenda, uretse ko ibyo ni byiza cyane, ni byiza kujyayo, ndiko biri no mu mategeko y'Imana, ariko niyo utabujyayo tugerageze gukora imirimo myiza ishimwa n'Imana n'abantu, ku buryo sosiyete nunapfa abantu bazavuga bati twari dufite umusore runaka, twari dufite umukobwa runaka, twari dufite umubyeyi runaka, abantu bakakwibukira ku bintu byiza. Rero abantu nimureke dukizwe, kandi dukizwe neza, kuko gukizwa nabi bitera umwaku. Dukizwe neza niba turi mu nzu y'Imana tuyemo neza, niba turi hanze naho tugerageze dukore imirimo myiza, kuko ibyo ngibyo iyo niyo izaduherekeza no mu rugendo rwacu.
Murakoze cyane rero nshuti bavandimwe, mushimye inama batugiriye. Ni abakobwa nabyita ko wenda hari uburyo umuntu avuga ngo ntabwo aragera ku musaraba cyangwa iki, ariko kuko tuba tukiri mu isi natwe tuba tumeze nka, ariko hari ubundi buzima tuba dufite butandukanye. Nda no kuvuga ngo abisi bafite niko rero bameze, bamaze kubidusobanura neza, batubwiye ko nabo baciye muri byinshi bitandukanye. Ariko nta nshuti yanjye uteka aracyari, kandi aracyafite imbabazi, aracyari ku ntebe y'imbabazi, wakihana ukamusanga. Hanyuma rero nkomeza kubashishikariza gukora subscribe, share na comment kugira ngo Kanan TV mujye mubona notification zacu umunsi ku wundi. Mwari kumwe nanjye Aline Amana Isaac kuri kamera. Kanan TV, ubutumwa bwiza, ijambo ry'Imana.